Ibyo nasobanuye ni uko ntabwo ari itegeko gufunga iminsi ya beza muri ariya matariki. Wahera ku wa gatandatu ugakomeza ku cyumweru ugakomeza ku wa mbere, biremewe. Nicyo nasobanuye. Sinzi niba biba bisaba mpaka umuntu atange odi, ariko biremewe, birasobanutse muri umuntu wasomye yitonze ibyo mba nanditse. Ntabwo ari itegeko ko gufunga beza, umuntu agomba kuyifunga muri ariya matariki gusa. Ari amatariki agucitse wafunga n'indi minsi ubonye mu mwanya cya mbere ni niya yo kuri gufunga beza iminsi itatu. Nushaka kuyifunga mu matariki ya za 20, 21, 22 irakirwa cyangwa ni umugambi wo kuri gufunga beza. Nushaka kuyifunga ukwezi kw'icyarabu kugitangira tariki ya mbere, ya kabiri, ya gatatu irakirwa. Icyangombwa ni umugambi. Ibyo tugendera kuri hadithi y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, aho yagiriye inama umusahaba kuzajya afunga iminsi itatu ya buri kwezi. Ntiyigeze avuga amatariki. Muri hadithi imwe mutume ntiyavuze amatariki, mu yindi hadithi mutume arayavuga. Bisobanuye ngo byose biremewe. Wafunga muri ariya matariki, wafunga ikindi gihe ahugukiye nta kibazo. Ushatse wanafunga uyu munsi ejo ukaryo ukongera ugafunga undi munsi ejo ukaryo ukongera ugafunga undi utarukataruka, biremewe. Ushatse wafunga umunsi wa mbere umwe mu minsi cumi ya mbere, undi mu minsi cumi hagati, undi mu minsi cumi ya nyuma, biremewe byose, nta na kimwe kibujijwe. Allahu alam.